Bimeze gute sha? Ntacyo, ntako bimeze, noneho byakomeye. Ese ko nakubujije kuza hano kunshaka ku kazi, ahangaha uje gukora iki? Oya boss, ntako bimeze, noneho byahinduye isura. Byagenze gute noneho? Sha, noneho nkuzaniye amakuru, nibitakuzamurira amapeti sha ndamenya ko. Ayo makuru uzanye ni ayahe wacyana? Inyeshyamba za hariya ruguru. Byagenze gute noneho? Namenye amakuru ko bazanye urumogi kandi ni rwinshi cyane. Ubwo n'umujyi wari wazaniye ryari? Urwo rumogi ntabwo bararubazanira, ni umuntu ugiye kuruboherereza. Noneho rero ntaribi, subira usubiye mu kazi, ndaza turaza kubura mu kanya, si byo se? Aho gira. Alo, basore banjye, muri ngayo munsange kuri ofisi mbarangira akazi kandi muze mwiyoberanyije. Eee, ni mucapurisi, mugire vuba vuba vuba. Umva rero bro, reka nkubwize ukuri, ubu ngubu twebwe tugiye kugira gute? Tugiye kugira tuneke bya byihebe, niyo ngombwa turabifate tunabikupite ku buryo bihita bivuga ibyo byahishe byose. Ubu ngewe mwana, akazi k'ubumaneko maze kukarambira. Ubushize reba ko banyujije isasu ku kibuno, bari agatafari bari bagaturikije da. Agatafari kawe bari gaturikije? Pe. Wigira ubwoba, twebwe turabaneka tubafate. Nanjye ubuntu none ubu ngarutse nitwa Mavide, maneko Mavide. Nge nitwa Mahanya, ngewe akazi k'ubumaneko namaze kugahaga. Irondo ry'umwuga ntabwo bakiduhemba, ntabwo nyine byambanye hasi. Ubu se ubwo turaneka he? Turaneka he? Haruguru haba hari ibintu biba byarigize ibyihebe byatanje, nibyo tugiye kugenda tukinjiramo tukabineka. Okay, sawa, ntari reka tujya kwitaba. Okay, nta kibazo, wowe popi turere twagiye tugenda. Ibi biginga ko mbona byatinze, buno biri hehe? Muzana, muzana. Afande, ni kaguri guhamagara se? Twebwe twaje afande. Reka tukwite abafande, reka twite abafande. Bimeze bite se afande? Ariko sha, uritonda ukabaza afande amakuru. Afande wajya ubu si ibindi bice ari kuzana aha ngaha? Umva sha, uno munsi mbafitiye akazi kahindura ubuzima bwanyu mwese. Ati none se afande, ni ukuneka se? Uzanyujije isasu ku kibuno, ubu noneho biragenda bite? Noneho ubu ngubu ngiye kubatuma mu byihebe kuneka. Ubwo nta afande, hano haranyishe, sinzi ukuntu umugore Afande uratubambishije, uzongera kurongora umugore Ubuse nzamurongora nibere nawe uramufite, noneho ngenda bapfuye ndi ingaragu. Ubu se koko nzagaruka koko? Ubu ngubu harimo amafaranga menshi. Nimugera mukabikora neza murayabona, kandi bahita babasezerera mu kazi. Ngo ntaribi, noneho tubwire tugende, nibajemo ikintu cy'amafaranga menshi. Yumvira afande, wa nta mafaranga ariyo mbere, ubwo gira vuba twagiye, ahubwo tugende. Ni hese tugende none aha ngaha? Ahantu ngiye kubohereza kuneka urumogi rero ni hano ruguru muri bya byihebe byise ngo ni bya Bujarari. Ndashaka ko mugenda mwebwe mwajyanye urumogi, ariko atari urwa nyarwo, ari urumogi rw'ifu. Mwahagera mukarubahereza, hanyuma noneho mukamenya amakuru y'ukuntu barurangura baruhereza abandi, mukaza nyine mukambwira. Ariko se afande, ibyo biroroshye cyane rwose. Ayo yo twayariye. Urabivuga weho, narayafata ngo mpite njya kwinyonga, nimara kwinyonga mpite ngura indege. None rero reka nze mbazanire iyo fu mugiye kwitwaza ko ari urumogi. Afande, banguka rwose tugukinira feri. Okay, dore ngiki gikapu. Yes afande, twabyutse tugiye mu kazi. Mubikore neza kandi municunge. Mwana, none ahantu tugiye sinizeye ko turi bugaruke. Reka mbanze nivugishirize umusheri wanjye, noneho ubundi nimara kumuvugisha ninapfa babizi ndagaso. Allo, ngo bimeze gute se, chérie? Allo, uri ese, chérie, ko ngushaka? Ngo umva se, aho ndi ntabwo wakureba, ahubwo ka gasambu ko kwa Gakwaya genda ukangurira, hari ahantu nabonye amafaranga, ugasherekesha muvugane. None wabonye amafaranga ahagije yo kugura iyo sambu? Umva se, gabanya amatiku mwana, ugende we, genda. Chérie, reka nze mbigukorera, ubanza uyu munsi chérie wanjye yakize. Ese mwana, wari waje aka gafone ko karemereye ukakamera hano haruguru? Mwana, nanjye narushye, ntakubeshya, ariko reka mfe tugashira. Gira vuba, man, boss, ari amafaranga niyo dukeneye, man. Akazi ni indyaho nkurya ndagaswa, ariko turayarya. Petit frère, tera agatebe nicare, tera agatebe nicare. Ah, izo ntwaro ziri hehe n'ibyo bimogi bindi bisigaye? Ah, ngo abajama bangahe? Babiri bonyine. Nta muherekeza wabahaye se? Ah, naribi ntibabibangukane, natwe dukoresha uburyo ducunguza uburyo umwete tube twabisakaza kuri buri kihebe kibishaka. Sawa sawa, naribi ntibabizane. Icara, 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 icara. Ubona ko bagiye kuzana izo ntwaro n'ibyo bimogi tukabisakaza ku bandi babikeneye, ariko ni ukuvuga ngo muri mwese maze igihe mbona muri ibinebwe, nshaka yuko nimuhura n'ikintu mujya muhita mugikubita kitarabatanga ngo kibakubite. Noneho ubwo gahunda dore uburyo ziba zimeze. Kuramo ya mbugita nshyashya naguze ejo bundi uyimpe. Ayé mi tèmi bá mi. Niko biba bimeze, mwebwe mutazajya mutinya, dore muracyari amaraso make, kandi amaraso matonya niyo dukeneye mu kazi. Ngombwa iyo ubonye ikihebe cyangwa ubona ikindi kintu gishaka kuba cyakubaho cyamaneko, twe tugikubitiye intwaro rwose mu kibuno ukaba wagisatura. Cyane rwose, ukagasandaza. Dukorere ibiceri ubundi tubereke ko turi ibyihebe bikuru. Abu Jalali baranze. Boss, urabona ziriya kadage se? Ah, buriya si zo zizanye za mugi n'imbunda. Genda undebere, genda undebere, ihutisha icyo gikorwa. Urabona umuntu ari kugira inyuma, basi mbabara ujya imbere, niwowe utagira ubwoba, ihute ujya imbere rwose, genda fandi, niwowe yahisemo ngo ujye imbere, kubera ni nawe mukuru, genda ajya imbere. Oya, aya ni igikapu akagushyira imbere. Oya, nurira barakwica. Yaguhaye agakapu akwizeye. Wagiye imbere se ufite umugore? Ibanza imbere, reka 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 reka, ntabwo najyayo, ndiruka hariya, ndiruka. Niko sha, murimo murajyayo sha? Ariko ubundi tugiye he? Nanjye ntabwo nzi ahantu tugiye, ubundi iyi nzira irajya he? Ngiye kunnya nari nkubwe. Wa mugabo. Ariko data, tugiye guhaha mu isoko. Ubwo si mwebwe bari bohereje muzanye imari? Imari? Imari ihese, wa mugabo? Imari y'akantu nyine, imari irimo amafaranga menshi cyane. Yihe mari se utavuga? Imbunda n'ibituruka na za misile zose. Wikwirushya, ni twebwe, ni twebwe, wikwirushya, ni twe. Ni ndakaka n'urumogi. Dore birimo, ikore indeba kuyiba ihita mudahushwa. Na suruduwi. Iramena. We mugabanye utugambo dukeya, kandi munankurikire. Twariye menshi aya ngaya ntituyahuye, kiriya cy'umugore. Aya ngaya aratugaruka pe. Kirarabagira. Ni twebwe, ni twebwe. Twe tugende. Tugende twebwe. Boss, bahageze. Ah, munyezi ibikarito ncibyi n'abasusa twe twabamye tungwa cyagona mwiguyete kuba mwanza kugomo ndi kugabo. Bimeze bite sha? Ni njyewe ubajije cyangwa n'uyu nguyu ubajije? Ariko sha, wagiye mureka gukina. Hano murabona ndi gukina namwe njye. Ni byiza bosi wacu. Muje gukora iki hano rata mwebwe? Bosi Muhammad Ali Bashir. Ali Bashir niwe waduhaye ibi biturika byose. Iyi ni N'urumogi. Iyi ni mudahushwa bayita indebakure ngo tuyikuzanire. Abahaye imari ngo munzanire. Yego rwose. Yego rwose ni twebwe. Muri icyo gikapu niho harimo boro. Izihe boro? Sha mwongera kuvuga ibiterekeranye. Leta mbarya ruho na burage shumi yanjye. Muri kubyumva neza? Sorry boss, mutwihanganire rwose ntabwo tuzongera. Tema akaturika turebe ko ntabwo abafite babaswa. Batema akagerenade mu mufuka, kubita n'urushyi, kubita n'igishyi wowe. Kubita. Shyiramo gerenade. Twagendanye wambwiye iki? Wowe kuhumva. Egera mugenzi wawe. Gera mugenzi wawe wowe. Bifite n'ubwoba ntabwo byaba ari ibipolisi bino. Mwegere hano hino muduhe ibyo bituri ku wundi mugende. Boss wakwicara hano ngaha mu bitaro byawe by'icyubahiro. Nta kashobotse. Ubuse mwana nibatuvumbuye ndabona ruriya rwana rusa nk'urubivuze. Ushobora kuba rudukoreye ishyano bagiye kuduha ba mama. Reba uburyo areba kintu. Reba ukuntu akareba n'icyuma n'igishyashya. Ndivuga ni wowe wandirenganya. Nkubwire. Afande. Wowe na fande wawe afande w'amanyenyeri. W'amanyenyeri. So wabizanye mu makazi se barakwicana. Reka niba nawe ufite umugore ubuse uzongera kumurongora. Ariko mwana umunwa wawe uzadukoraho utangiye se wowe nta mungu ugira. Utangiye kuzana ibya fande mu biki? Uko kimeze. Bebere. Akira boro zawe. Muri gutesa umutekano muke kwa Bujarari ntabwo muzi ko ubwamara ubwanje sha. Mwebwe babiri ntabwo mubizi. Boss nta kibazo rwose. We kiyongobeze haguruka nkwereke. Yes boss. Genda baguhira amare bazanye ibifata genda bayigura. Imana izapfira nta kibazo ko twigendera. Hari mucisheni. Ariko se boss ko numva bitaremereye ubu ngubu nibadutohoreye. Reka twumve sha. Tabadutuburiye. Urumva wagira ngo birimora. Genda upfundura icyo ngicyo umbwire birimo. Bituze umbwire. Mwebwe babiri mugaruke. Mugire vuba vuba se mugire vuba. Tugaruke. Noneho karabaye wakintu dore badu noneho baratuvumbuye byanya byo kubeshya baratwisha. Bamenye ko harimo ifu. Ariko shivuga ngo umugore ngagushakira ikibanza. Kandi nanjye nabivuze mwana. Navuze ngo banshakire ikibanza. Dupfe kujya kureba. Genda utsakira icyo ngicyo urebe ko za opium zose n'ibimo genda urebe. Yego boss. Boss. Uzi ko nta rumogi ruri. Tumukiwe aho ngaho. Badutuburiye abasenzi bashyiramo ifu. Bashyizemo iki? Boss bashyizemo agafu rwose. Baradutahuye cyangwa? Apfuye pe. Boss. Ikindi boy. Ni wowe? Dore mbonyemo telefone. Jesus is Lord. Mbonyemo telefone. Niko sha. Ifone ni yandi. Mwana wanu waje akagafone ko karemereye. Akakamera hano haruguru hano nanjye narushye ntakubeshya ariko reka pfe tugashira. Jesus is Lord. Telefone mani boss ari amafaranga niyo dukeneye mani. Niyande sha kumutambira mugire vuba vuba. Ni yanjye ariko boss. Nibagiriwe mu phone sha. Kandi mukaba mwana dutuburiye ninde wabatumye sha. Bose turaje tumurebe dutumye turaje tukubwire. Afande sha, afande, afande. Afande, nakwicuza nyine, nta kundi, insirikare zayo nazifashe. Reka mbe nzikubikiye, nta muntu ujya utera bujarari. Reka mbe nzikubikiye, ndazibika nazikase intoryi, nta kundi, nta kundi, reka nzikureho ibitsina. Ntabwo ubundi njya mvuga menshi, reka nanagukupa. Niko sha, muri FDA cyangwa muri RIB mwanze kumbwira sha. Reka tubereke uyu boss hano, reka tumukupe, reka tumukupe, reka tumukupe. Ninde wabatumye? Ninde wabatumye sha? Ninde, ninde, ninde? Umusaza njye nicaye hasi. Ninde wabatumye? Ninde wabatumye? Ni afande Masudi, ni afande. Kubita, kubita, kubita. Ni afande Masudi, afande Masudi, ni Masudi. Dore nubatse reka hanyuma bakate. Haguruka, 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 haguruka nawe sha, haguruka. Ninde wabatumye? Ibyawe birarangiye, ibyawe birarangiye, ibyawe byarangiye, barakwica, ibyawe byarangiye burundu. Silent, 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 silent. Barakwishe wowe. Silent please. Ikibazo cya nyuma leta mbica. Muri bande? Ninde wabatumye? Naguze isambu ngo barampa amafaranga. Kurongora indaya. Ese ufite umugore se? Ntibirongora indaya gusa, ese ubundi baraba bakure afande yatubeshye n'ubundi, reka zihebere urwaje.